wari uzi ko ikiganiro cya Radio Rwanda twishimiye kongera kubasanga ku mirongo yose mwumviraho Radio Rwanda. Mwisi yose abantu nibo binyabuzima byonyine bibyuka bijya ku mirimo itandukanye kandi bakabikora bibwirije. Nitwe binyabuzima byonyine bizi kudakora adakwiye kurya. Muri make muri iyi si yose abantu nibo binyabuzima byahimbye umurimo kandi biwushingiraho ibintu byose. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Kuva twaza ku isi umurimo tuwufata nk'ibikorwa bidashimishije na gato. Ni ibihe by'umubabaro no kunanirwa k'umubiri. Nadamira mubwira iti ubwo wumviye umugore wawe ukarya ku giti nakubujije kutazaryaho uzaniye ubutaka kuvumwa. Iminsi yose yo kubaho kwawe uzajya urya ibiwuvamo ugombye kubiruhira. Uzajya bukomereramo imikeri n'ibitovu, nawe uzajya urya imboga zo mu murima. Gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima, urinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka kuko arimo wakuwe. Uri umukungugu, mu mukungugu ni muzasubira. Ni ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya yera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 3 umurongo wa 17. Ni imwe mu ngingo zatumye twizera ko umurimo ari igihano. Nicyo cyatumye benshi dutekereza ko gukora nta byishimo birimo. Igitabo cy'Itangiriro muri Bibiliya cyemeza umurimo nk'igihano. Bigomba kuba ariyo mpamvu abana bato batemerewe gukora. Nyamara uyu munsi twese tuzi neza ndetse tubona neza ko umurimo ari ikintu cyiza. Hari abanyarwanda bawita umurunga w'iminsi. Niyo mpamvu umurimo cyangwa se akazi ari ikintu kidufatira amanywa yose cyangwa se ijoro, ku buryo hari amasaha ndetse n'iminsi twisi y'akazi cyangwa se imibyizi. Niyo mpamvu hari abantu batekereza ko iki kintu cyitwa umurimo cyakabaye gikozwe mu buryo gishimishije kukibamo. Sosiyete yacu cyangwa se uyu muryango mugari tubamo niwo wa mbere mu bantu bose babayeho watekereje guhindura akazi igikorwa cyo kwishimisha. Uyu munsi nubwo hari ijanisha ritari rito ry'abakozi bakora bababaye cyangwa se bakorera mu bubabare, ariko hari abandi benshi bakora akazi mu buryo bushimishije, ku buryo ibyo bamwe bakora iyo bari mu kiruhuko abo ngabo bo babikora nk'akazi ka buri munsi. Reka tuvuge ku murimo. Niki cyatumye umurimo cyangwa se akazi kahoze ari ibikorwa by'ububabare bimeze nk'igihano uyu munsi byarahindutse ibikorwa bishimishije, ku buryo kuri bamwe kukaza ariho hantu heza ho kuba kurusha ahandi hose. Twishimiye ko mugiye gukurikira iki kiganiro. Tugiye kubanamo na Cogebanque. Banki yorohereje abakiriya bayo kubona service zayo. Ubu ntibikiri ngombwa kujya gutonda imirongo muri banki. Ubu wakoresha igihe cyawe neza. Cogebanque yakwegereje ishami ryayo muri smartphone yawe. Wakohereza amafaranga kuri konti za Cogebanque cyangwa izindi banki. Wakwishyura amazi, umuriro, wagura amayinite ya telefone, wakwishyura service z'irembo, ndetse ukanamenya uko konti yawe ihagaze utarinze uva aho uri. Iyi banki izi neza ko igihe gihenda kandi ko abantu bakwiye kugikoresha neza bakoresha application ya Cogebanque yitwa Cogem Bank. Wayisanga kuri Play Store cyangwa se kuri App Store. Ku bindi bisobanuro wahamagara ishami rikwegereye cyangwa se ugahamagara 50. Mbere yo gusoza iki kiganiro tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Wari uzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi, bikaba byabaviramo no kugwingira? Ikaze. Icyorezo cya COVID-19 ndetse n'intambara ishyamiranyije Uburusiya na Ukraine byasunikiye ibihugu by'isi mu isubira inyuma ry'ubukungu ryaherukaga kera cyane. Ibiciro bya bimwe mu bicuruzwa byageze ku rwego bitari byarigeze kubaho mbere. Umubare w'abatagira akazi ku isi urakomeza gutumbagira biturutse ku gufunga kwa bimwe mu bikorwa by'ubucuruzi, ubwiyongere bw'abatuye isi, ikoreshwa ry'ikoranabuhanga aho zimwe mu mashini zisimbura abakozi. Mu mwaka wa 2017 umuryango mpuzamahanga ushinzwe umurimo ILO wavugaga ko 13% by'urubyiruko rwose ruri ku isi ruri hagati y'imyaka 15 na 24 rutagira akazi.
n'abafite akazi 77% muri bo bakora akazi katagira amasezerano n'ibindi byose abakozi bagenerwa. Ni inkuru itari nziza ku isi kubera ko uyu munsi umuntu ubayeho neza n'ufite akazi, nyamara ntabwo ariko byahoze. Nushakisha igitabo cy'uwitwa Jean-François Collange wigisha muri kaminuza y'iyobokamana ya Strasbourg mu Bufaransa, igitabo cyitwa À la sueur de ton front, uraza kubona uburyo asobanura ko ijambo travail cyangwa se umurimo rituruka ku ijambo ry'ikilatini tripalium. Nushakisha igisobanuro cya tripalium baraza kukubwira ko mu Cyongereza ari tristex. Cyari igikoresho kimeze nk'umusaraba ariko ufite ibiti bitatu. Igiti kimwe gihagaze ariko giteyeho ibindi biti bibiri binyuranyemo nk'ikimenyetso cyo gukuba. Tripalium bayikoreragaho ibikorwa mbabaza mubiri cyangwa se iyicarubozo nk'igihano ku bahamwe n'ibyaha. Nibwo bwari uburyo bwo kubamba abantu. Jean-François Collange anavuga ko mu rurimi rw'igifaransa umuntu bahaye umurimo bavuga ko bamuhaye ibyo bita charge. Charge nanone bikaba inyito y'ibirego bashyira ku muntu mu rukiko, bakavuga ko umuntu afite charge zirimo kwiba, kwambura n'ibindi. Ibirego muri make. Jean-François Collange yemeza ko ibingibi bifitanye isano no kuba umurimo waravutse nk'igihano. Mu myaka ya kera cyane, umuntu ataratera imbere mu mibereho n'imitekerereze, umurimo utaritwa umurimo. Ibikorwa byose abantu bakoraga byashingiraga ku byo bakeneye. Bakoraga ibikorwa bituma bashira inzara, inyota, bakagira umutekano. Naho ubuzima bwari bushingiye. Mu myaka 10,000 ishize abantu bavumbuye ko iyo ufashe imbuto ukazitaba mu butaka zikabona imvura n'izuba byangombwa bihagije zimera zikera izindi nyinshi, bahise batangira batera ingemwe nke zikera izindi nke zo kwirira. Noneho nyuma bateye nyinshi zera izindi nyinshi batashoboraga kurya ngo bazimare. Ibi nibyo byatumye batangira gutura ahantu runaka bakahaguma kubera ko ibyo kurya niho byabaga biri. Nta muntu wongeye guhora agenda nk'uko mbere byari bimeze. Muri make ubuhinzi nibwo bwatumye abantu batura bagera aho bubaka imijyi, bagura ibikorwa, batangira gucuruza bagurana ibyo bahinze, bahimba inyandiko n'imibare. Mu bucuruzi abantu batangiye kujya bagurana ibintu. Bwari ubwa mbere mu mateka aho umusaruro w'akazi kakozwe n'umuntu umwe utangira kugirira umumaro undi muntu. Nyuma hahimbwa inzira cyangwa se ikimenyetso kizajya gihabwa umuntu kikagaragaza ko hari icyo yakoze. Icyo kimenyetso bakiguha ukagenda ukagiha undi muntu akaguha ibyo ushaka. Cyagombaga kuba ari ikintu kitaboneka cyane kandi gishobora gutwarika. Bahereye ku mpu z'inyamaswa. Wampa ibitoki nkaguha uruhu rw'inyamaswa cyangwa se ibuye ry'agaciro. Nyuma yaho ibyo bimenyetso baje kubinoza, babikora mu mpapuro, bandikaho imibare runaka, hakaba hari umuntu ukomeye washyize umukono we kuri urwo rupapuro, bikaba ikimenyetso cy'uko hari icyo umuntu yakoze ngo abone urwo rupapuro. Icyo kimenyetso bahise bacyita amafaranga. Aha niho hari hatangiye iyobera rikiriho n'uyu munsi ry'uko icyo kimenyetso ari cyo kigaragaza ubukire, mu gihe ahubwo akazi ariyo soko y'ubukire. Hagati y'umwaka w'2500 n'ibihumbi 3 mbere y'uko Yesu aza mu isi nibwo havumbuwe inyandiko. Iki gihe ni nabwo hatangiye ibikorwa byo kugabanya abantu akazi. Nibwo abari batuye mu isi bamenye ko mu kazi hagomba kubamo umuyobozi ushinzwe gutekereza, abandi bagakoresha amaboko n'ibitekerezo. Kubera ko hari hariho uburyo bwo kugurana, Abagereki n'Abaromani bafataga akazi nk'umuruho ugomba guharirwa abadafite ikindi kintu batunze na kimwe mu buzima, ndetse batanagira uburenganzira nk'ubw'abandi. Nibwo harimo hatangira ubucakara n'ubugaragu. Ku bafilozofe b'Abagiriki Plato na Aristote, ikintu cyariho gifite agaciro muri icyo gihe kurusha ibindi kwari ukugira ubutunzi maze ugacika cyangwa se ukarokoka amategeko no kubaho uko abandi babishaka, aho wabaga udafite uburenganzira bwo kwihitiramo ubuzima ugomba kubamo. Igikorwa gikomeye kiruta ibindi ni ikikuzanira ubutunzi bwawe ku giti cyawe, utuma ucika ku mategeko ya buri munsi, ahubwo ukabona ubwigenge bwo gutekereza ku mibanire n'imyitwarire. Mu mitekerereze no mu myemerere y'Abayahudi n'Abakristu byari ikintu gitagatifu kuba Imana yararuhutse ku munsi wa 7 nyuma yo kumara iminsi 6 iri mu kazi. Uyu munsi yaruhutseho ni umunsi mutagatifu, nkaho koko gukora ari umuvumo.
abantu bashyizeho umunsi umwe mutagatifu mu cyumweru aho batajya mu mivumo y'akazi. Hari n'abahisemo umunsi aho bavuga ko gukora akazi kuri uwo munsi ari icyaha, kujya mu mivumo y'akazi ni icyaha kuri uwo munsi mutagatifu. Ibi byiyongeraho ko mu bitabo byinshi by'iyobokamana bavuga ko mu kurema Imana yagiye ivuga iti habeho iki kikabaho, habeho umucyo ukabaho. Jean-François Collange avuga ko mu kinyejana cya 19 aribwo abantu batangiye kuvuga ko Imana yakoze akazi ubwo yaremaga isi. Ahandi bavugaga ko yagiye itegeka bikaba. Indi ngingo ashingiraho avuga ko umurimo ari umuvumo n'igihano nuko mu myemerere ya Gikristo kugira ubutunzi bwinshi burenze ubwangombwa ku mibereho yawe ni icyaha, nkaho gukora cyane ukagira ubutunzi bwinshi cyane bitemewe. Umurimo ni wo waciye ibice mu batuye isi, ni wo wabyaye abatware n'abagaragu, ari nayo mpamvu bavuga ko bidashoboka ko umurimo waba isoko y'imibanire hagati y'abantu kubera ko abatware badakorana n'abakozi. Mwibuke travailler, gukora, biva kuri tripalium, igikoresho bakoreshaga mu iyicarubozo. Ubwo travailler cyangwa se umurimo bisobanura imibabaro. Hagati y'ikinyejana cya 14 n'icya 17 nibwo abahanzi babayeho bakomeye mu gushushanya. Michel-Ange na Leonardo da Vinci batangiye kujya bakora ibishushanyo ndetse n'ibindi bihangano bigaragaza ko umurimo ariyo nzira yo kugera ku ikuzo n'ubutunzi. Gusa ibi byari iby'abahanzi nyine, kubera ko nta washoboraga kujya kubwira umugaragu cyangwa se umucakara ko akazi akora kazamukiza. Mu mpera z'ikinyejana cya 18 nibwo inyandiko z'abanditsi nabo bari abakire barimo Benjamin Franklin, Denis Diderot cyangwa se Jean-Jacques Rousseau zatangiye kugaragaza agaciro k'umurimo. Akazi kari karimo kugenda kiyambura isura yo kuba umuvumo. Iki gihe ni nabwo abantu ba mbere batangiye kugaragaza ishema riturutse ku kazi bakoze. Thomas Jefferson, perezida wa gatatu wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, wananditse inyandiko itangaza ubwigenge bw'iki gihugu cy'igihangange, yanditse inyandiko zigaragaza ko umurava no kudacika intege mu kazi bakoze aribyo byashinze Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nibwo mw'isi hatangiye ibikorwa aho abakozi bakoresha ubwenge kurusha abandi aribo bahembwa byinshi. Icyahoze ari umurimo nka travail mu Gifaransa cyahise gihinduka akazi cyangwa se emploi. Emploi ni akazi gafite umukoresha uhemba umushahara bitewe n'ibyo umukozi yakoze. Bitewe n'ivumburwa ry'urumuri no gushobora kubara igihe, abantu batangiye gukora igihe kirekire kurusha icyo bakoraga mbere. Mu kinyejana cya 18 ubwo habaga impinduramatwara y'inganda, umusaruro w'umurimo wabaye mwinshi ku buryo butari bwarigeze kubaho mbere. Kuko abantu bari basigaye bakorera umushahara, noneho byarashobokaga ko umuntu akorera undi akamuhemba amafaranga wa mukozi ahembwe agahita ajya kuyagura ibintu byakozwe n'abandi bakozi. Nguku uko twinjiye muri société de consommation cyangwa se umuryango mugari w'abaryi kabuhariwe bahora bifuza kugura kandi byinshi. Abakene batangiye kubona ibibatunga, abakire nabo bagwiza ubutunzi. Nibwo buryo bw'ubukungu twahisemo, kapitalisme. Ubutunzi buturutse ku murimo bwakomeje kwiyongera, maze ugukenera ibintu kwacu gusimburwa no kubirarikira. Ibyo abantu bakoraga byari byinshi. Umusaruro w'akazi wari mwinshi ku buryo hari amahitamo abiri: kugabanya igihe cy'akazi cyangwa se kurema sosiyete y'abaryi, sosiyete irya cyane kandi ihora nirari ku buryo abantu bararikira ibintu badakeneye mu by'ukuri, maze ibyakozwe byose bikagurwa. Iki gisubizo mvuze bwa nyuma nicyo twahisemo. Abakozi bahise batangira gushaka kubaho nka bashebuja. N'uyu munsi niko bikimeze. Kubaka umuryango ushingiye ku kurya no kugura, société de consommation, nibyo byatumye umurimo cyangwa se akazi ubusanzwe kahoze gafatwa nk'umuvumo uyu munsi karahindutse umugisha. Kera abantu bakoraga nababaga baragowe, batanafite uburenganzira nk'ubw'abandi, badafite ikintu na kimwe batunze mu buzima. Uyu munsi ukora niwe munyamugisha. Ikiyongera ko kuba uyu munsi abafite akazi ari abanyamugisha, nuko uyu munsi akazi korohejwe cyane. Ntabwo bikiri ngombwa ko umuntu abira icyuya ku kazi. Akazi ka benshi ni ukwirirwa bakoze intoki zabo ku matushe cyangwa se ku mabuto ya za mudasobwa. Abandi banakize kurusha benshi muri twe, akazi kabo ni ugukora ibyo twebwe dukora iyo twaruhutse. Hari abantu bahembwa amamiliyoni kubera ko bakina umupira, nyamara twese iyo tutakoze tujya kureba umupira cyangwa kuwukina.
hari abantu bahembwa amafaranga menshi kubera ko bakoze akazi ko guhimba indirimbo ubundi bakazenguruka isi yose barara muri za hoteli bayiririmbira abantu. Kubera ubwinshi bw'akazi kari ku isi, umuryango wacu ugura byose. Ikintu cyose kiri kuri iyi si kiragurwa, bisa naho isi yose iri ku isoko. Uyu munsi kugura itike y'indege cyangwa se gutega imodoka cyangwa nanone kugura ibyo kurya muri resitora bigusaba gukanda ku nyuguti no ku mibare runaka muri telefone yawe, ubundi serivisi ushaka ukayibona. Ibi byose ni uburyo bwo kugura ibintu cyangwa se serivisi kuri twebwe abaguzi, ariko ku rundi ruhande iyo dukora ibi tuba turimo no gukora akazi, kubera ko buri kimwe dukoze muri ibi bikorwa byose by'ikoranabuhanga gitanga inyungu ku bigo bikomeye bicuruza izo serivisi cyangwa se byakoze ibyo byuma dukoresha. Nta kazi tuba dukoreye ibyo bigo, babyita le travail du consommateur, akazi gakorwa n'umuguzi. Ni akazi katekerejweho, kigwa neza, kandi buri wese muri twe agakora buri munsi bitabaye ngombwa ko anamenya ko arimo gukorera abantu rimwe na rimwe atazi. Umuguzi uyu munsi ni umukozi mwiza cyane. Iyo dukuye amafaranga mu cyuma cya banki kiyatanga, tuba dukoze akazi kakorwaga n'abatanga bakanakira amafaranga muri banki, guichetier. Ku mastation ya essence, iyo umuntu yishyiriye mu modoka essence, we ku giti cye agafata wa mupira akishyiriramo essence, abakoze akazi ka babandi basanzwe bayitanga bitwa abapompiste. Iyo twiyaruriye ibyo kurya mu maresitora biteretse ahantu runaka, tuba dukoze akazi k'abasanzwe babitanga. Hatariho serivisi zo kwiyarurira, abaserveri baba benshi. Madame Marianne Dujarier ni umuhanga cyane mu mitekerereze. Iyi ngingo yo kuba abaguzi ari n'abakozi ayumva cyane. Abaguzi ni abakozi baboneka cyane kuko baba bahari kugira ngo bagure, bakorana umurava kuko bifuza ko serivisi zabo zihuta. Ikirenze kuri ibyo byose ni uko ari abakozi badahembwa, ni abakozi b'intangarugero ku bakoresha babo. Abakozi b'intangarugero banafite ibikoresho bihagije byo gukora akazi kabo. Amamashini asa nazo ubwenge akora akazi gasanzwe gakorwa n'abantu. Byafashe igihe kugira ngo abantu bumvishwe ko aya mamashini bagomba kuyakoresha. Hubatswe ibitekerezo bifatika kugira ngo dushyirwe ku kazi kari mu nyungu z'abacuruzi. Mu gushishikariza abaguzi kuyoboka ibyo bikoresho bibashyira ku kazi, bijejwe ko bizatuma bakoresha igihe gito, ko bazajya bihereza ibyo bakeneye kandi bakagura ibyo bashaka igihe babishakiye batagombye kwigira ku mucuruzi. Et enfin qu'ils vont pouvoir acheter, consommer quand ils veulent. Ubwo amafaranga yagombaga guhemba umukozi wari gukora ibyo umuguzi yakoze ahita abikwa n'umucuruzi. Mu masupermarché cyangwa se inzu zikomeye z'ubucuruzi, iyo abantu bagiye guhahiramo batonda umurongo bashaka kwishyura. Bifata igihe kinini kubera ko uwakira amafaranga aba agomba gufata buri gicuruzwa umukiriya yaguze akagikoza kuri bya byuma bivuga gutya, bigikura mu bicuruzwa bikiri ku isoko muri iyo nzu. Iyo mvune n'umurongo utondwa n'abaguzi bashaka kwishyura nibyo inganda zikora ibyuma bikoreshwa mu bucuruzi zifashishije, maze mu bihugu biteye imbere hakorwa ibyuma binini bikura ibicuruzwa ku rutonde rw'ibikirimo kugurishwa muri iyo nzu. Babyita gusikana ibicuruzwa kugira ngo abakiriya bajye babyikorera. Uwaguze igicuruzwa akikoreza kuri ya mashini igikura ku rutonde rw'ibicuruzwa byo muri iryo duka bikiri ku isoko, akaba asigaje kwishyura byonyine. Uyu munsi niba bagenda muri za bus ari bo ubwabo bafata amakarita yabo bakayikoreza ku mashini ziyakuraho amafaranga, abo bagenzi baba bakoze akazi k'umuntu wahoze yakira ayo mafaranga akabihemberwa. Kubirebana no kubiza imashini zituma abakiriya bakorera akazi ibigo by'ubucuruzi zihutisha serivisi, ntabwo buri gihe ariko bigenda. Abantu iyo bakoresha imashini runaka batayimenyereye n'ubundi bayimaraho igihe kinini. Hari abantu bitotombera inyuma ya kakazu kabamo icyuma cya banki gitanga amafaranga bitewe n'uko umuntu runaka wabanjemo amazemo umwanya munini kubera ko atazi gukoresha icyo cyuma. N'ubundi bisa no gutonda umurongo. Kubera ko umuntu urimo kwikorera igikorwa akoresheje imashini abazi neza ko yahawe uburenganzira bwo kwikorera igikorwa mu bwisanzure no mu bwigenge, ntawe ushobora kwiyumvisha ko ibyo bintu birimo kumutinza. Mu bihugu biteye imbere aho bakoresha ibyuma abakiriya ubwabo bishyuriraho ibicuruzwa bafashe hatagombye kuzamo umuntu wakira ayo mafaranga cyangwa se ukura ibicuruzwa mu bikiri ku isoko, icyuma kimwe gishobora kugura 15,000 by'amayero.
mu gihe umukozi wagakoze akazi icyo cyuma gikora aba yari guhembwa 2,500 ku kwezi. Bivuze ko mu mezi 6 yonyine icyuma kiba gitangiye gutanga inyungu, bikiyongeraho kuba kidasaba konje, kidahembwa kandi kikaba kitakora imyigaragambyo. Imashini dukoresha zihutisha serivisi kubera ko abaguzi baba babaye abakozi badahembwa, zigakuraho akazi ku bakozi basanzwe baciriritse, ariko zikarema kandi kazi kenshi ku basanzwe bifite. Uyu ni Madame Dijaye. Birebana n'akazi, nibyo koko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bugabanya umubare w'imirimo ku bakozi bo hasi baciriritse, ari nacyo kiba kigamijwe. Ariko iri koranabuhanga rihanga akazi ku bakora imashini zisimbura abakozi bo hasi. Ni ukuvuga ko ritanga akazi ku nganda no ku bandi bantu basanzwe ari abanyabwenge bakorera mu biro batajya bagera hasi aho akazi gakorerwa. Bivuze ko niba ibintu byahoze bikoreshwa intoki hari umuntu uhembwa ushinzwe kubikora, uyu munsi bikaba bikorwa n'abakiriya bakoresheje ikoranabuhanga. Uwahoze abihemberwa yabuze akazi, ariko ubika akanasesengura amakuru ya rya koranabuhanga akoresheje mudasobwa we yabonye akazi. Twebwe abaguzi twamaze gufata imyanya y'abakozi bahoze bashinzwe ibyo dukora uyu munsi. Mu maduka acuruza bahoze baduhereza ibicuruzwa tugiye kugura, uyu munsi nitwe tujya kubyishakira, tugahura n'abacuruzi tugiye kubaha amafaranga. Byose byarakozwe kugira ngo dufate ako kazi. Dufite ibikoresho bihagije ngo tujye mu kazi. Telefone igendanwa, uyu munsi mu isi hari telefone zigendanwa nyinshi kurusha uburoso bw'amenyo buhari. Abatuye isi miliyaride 3.81, ni ukuvuga 51% by'abatuye isi yose bakoresha internet. Aba bose ni abaguzi bakaba n'abakozi. Ibi byose ni ibikoresho biduha ubwigenge n'ubwisanzure mu kugura tutavunitse. Ubu buryo bwo kugura tutavunitse ni ugukora akazi k'abandi. Nta muhuza mu by'ubucuruzi ugihari, nta mujyanama mu by'ubucuruzi, ni twebwe abaguzi twenyine dukora aka kazi kandi ku buntu, kandi akazi dukora gafite agaciro. Nta nubwo dushobora gukeka inyungu akazi gakorwa n'abaguzi kinjiriza ibigo bikomeye by'ubucuruzi. Muri iki gihe ibyo tugura ku isoko tuba twanagize uruhare rwo kubikora, babyita coproduction des biens. Uyu munsi hano mu Rwanda ndetse no mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi biroroshye cyane gukoresha imwe muri gahunda za mudasobwa ushyira muri telefone yawe ugahamagara taxi, moto cyangwa se voiture, bitabaye ngombwa ko uhamagara umushoferi ku giti cye. Iyo gahunda ya mudasobwa ikwereka ahantu ukanda, ubundi abafite taxi bagahita bakohererezamo imwe ikaza usa n'uyireba kubera ko baba bakubwira aho igeze buri munota. Ni ikoranabuhanga ry'amasosiyete nka Uber ku rwego mpuzamahanga n'andi akorera mu Rwanda. Mu bihugu byateye imbere mu bwikorezi, mbere kompanyi ikora taxi yabaga ifite ibyicaro bikoreramo abantu bahora bitaba telefone z'abakiriya. Ushaka taxi agahamagara aho aherereye hose bakayimwoherereza. Abitaba telefone bakohereza taxi ni abahuza hagati y'umukiriya n'umushoferi wa taxi. N'ubu baracyabikora, ariko ubu buryo bwunganiwe n'ikoranabuhanga, aho ushaka taxi abyikorera akoresheje telefone ye. Ukanda ahantu muri telefone yawe ugahitamo taxi ushaka, igahita igusanga aho uri hose. Yann Ricordel ni umuyobozi w'imwe mu makompanyi acuruza serivisi za taxi mu Bufaransa yitwa Les Taxis Bleus. Donc la part de commande par un intermédiaire, un téléconseiller humain, est minoritaire aujourd'hui. Umubare w'abakozi bakoraga akazi ko kwitaba amatelefone bohereza amataxi uyu munsi ni muto cyane. Uyu mubare watangiye kugabanuka kuva mu myaka 15 ishize. Mu myaka 3 yonyine abantu baduhamagaraga bashaka taxi bagabanutseho 30%. Ni ibintu byumvikana cyane kuko uyu munsi ikoranabuhanga ndimo rirakuraho imwe mu mirimo yahoze ikorwa n'abantu bahembwa umushahara. Des tâches qui étaient faites hier par des salariés. Niba uyu munsi umuntu ushaka gukodesha inzu yandika kuri WhatsApp ko akeneye inzu yo gukodesha, hanyuma babonye ubwo butumwa twese tukihutira kwandika tumurangira, ubwo tuba dukoze akazi ka nyirinzu wagombaga kubyuka akajya ku muhanda gushaka abantu bakodesha inzu ye. Birimo inyungu kubera ko nka kompanyi ya Taxi Ricordel ahagarariye iganwa n'abantu 6 miliyoni bashaka taxi mu mwaka. Kuri buri muntu ukoresheje gahunda ya mudasobwa cyangwa se application ahamagara taxi aho gukoresha telefone, kompanyi ihita yunguka iyero rimwe ugereranije nuko yari kunguka iyo umukiriya akoresha telefone, uwamwakiriye kuri telefone nawe agahita ahamagara umushoferi kuri telefone.
ubwo buryo bwo guhamagara bwatumaga kompanyi yunguka miliyoni 3 ku mwaka, mu gihe ubu ngubu yunguka 6 kubera akazi kakozwe n'abakiriya. Ibyo umukiriya yunguka byo ntago bishishikaje cyane. Avant, on devait attendre dans les années 90. Mu myaka za 90 umukiriya yagombaga gutegereza ko bamwakira kuri telefone, kandi murabizi ko abakiriya bagira amategeko yabo ku buryo benshi badakunda gutegereza. Ubwo rero imwe mu nyungu zikomeye ziri mu ikoranabuhanga ni uko umukiriya atagikeneye gutegereza. Gusa nawe agomba kuba afite telefone nziza igezweho isa n'iz'ubwenge ya smartphone, akaba azi kuyikoresha neza kandi akaba afite connexion ya internet. Si on parle du travail du consommateur, on va avoir les mêmes phénomènes que dans le travail. Si vous êtes compétent pour réaliser la tâche. Iyo tuvuze akazi gakorwa n'abaguzi, n'ubundi ntabwo ibisabwa ngo ugakore bitandukanye n'ibisabwa mu kandi kazi k'umushahara. Iyo usanzwe uri umuntu ufite ubwenge n'ubushobozi, ako kazi kagenda neza. Ariko iyo ufite nk'ubumuga bukubuza gusoma, bukubuza kugenda cyangwa gukoresha telefone, ubwo icyo gihe uba wirukanwe mu kazi gakorwa n'abaguzi, bivuze ko hari ibintu butemerewe kugura. Qui fait que vous pouvez effectivement être exclu de certaines consommations lorsque vous n'êtes pas assez compétent. Ibintu byinshi byo gukoresha ikoranabuhanga biba bigenewe abantu basobanukiwe, bazi gusoma no gukoresha iryo koranabuhanga. Bivuze ko akazi gakorwa n'abaguzi nako hari abagafitiye ubushobozi n'abatagafitiye ubushobozi. Uyu munsi gushyira gahunda ya mudasobwa cyangwa se application muri telefone yawe bisaba mbere na mbere kuba ufite smartphone. Ukabuza aho ujya gushakira iyo application kandi ukabuzi kuyibika muri telefone yawe. Nubwo uyu munsi 1/2 cy'abatuye isi batunze smartphone, hagati y'10 na 15% by'abazitunze nibo bazikoresha ibyo zikora byose uko byakabaye, nibo bazibyaza umusaruro wose. Abandi hari byinshi bataziziho. Hafi buri muntu utunze smartphone aba afite application cyangwa se gahunda ya mudasobwa iyirimo atarakoresha ikintu na kimwe. Kwiga gukoresha ikoranabuhanga ntabwo buri gihe biba byoroshye, kandi abakuze muri twe nta cyizere ko bazabyiga ngo babimenye. Akazi twese dufite ntako bazigera babona. Niba hari amafaranga Facebook yunguka kubera ko hari abayikoresheje, ayabashesha kanguhe bamwe na bamwe izayahomba. Ni kimwe n'ay'abantu batazi gusoma no kwandika. Aba bararenga miliyoni 700 mu isi. Mu bucuruzi ntabwo ari byiza ko urwego rw'ubucuruzi rugira abo ruheza mu kugura, nyamara sosiyete yacu y'uyu munsi irabikora. Gusa hari ubundi buryo bwinshi bwo gukoresha abakiriya. Nyuma yo gukoresha ibiganza, banasabwa gukoresha umutwe. Ubunararibonye bw'abaguzi ku gicuruzwa runaka nabwo buba bukenewe n'abacuruzi ngo babukuremo inyungu. Uyu munsi buri kigo gikomeye cy'ubucuruzi kiba gifite urubuga rwa internet cyangwa se ubundi buryo abakiriya bacyo bakoresha batanga ibitekerezo by'icyo icyo kigo cyakora kugira ngo gikore neza, mu yandi magambo kugira ngo gicuruze cyane. Ubusanzwe ni akazi k'abashinzwe kwamamaza ibicuruzwa by'ikigo cyangwa se abashinzwe ibyitwa marketing, kaba gakozwe n'abakiriya. Hano igitekerezo kiba ari ukwinjiza umuguzi mu kigo kugira ngo nawe agire uruhare mu kunoza service n'ibicuruzwa. Ikigo cy'ubucuruzi kiba kimukeneyeho ubumenyi n'ubushobozi ku buntu. Ibi byose bishoboka kubera ko igisobanuro akazi kahoranye mu myaka 1000 ishize atari cyo kigihari. Akazi gasigaye ari umunezero kurusha uko ari umubabaro. Ni umugisha kuruta uko ari umuvumo. Niyo mpamvu hari akazi kenshi dukora tutanazi ko turimo kugakora. Gusa mu kugereranya inyungu ziri mu mikorere y'uyu munsi n'izari mu yahozeho, iz'uyu munsi nizo nyinshi. Naha dusoreje ikiganiro waruzi ko ikiganiro tubashimira kuba mwagikurikiye. Reka noneho tubagezeho ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Waruzi ko kudakarabya intoki abana bakambakamba ari intandaro y'indwara zitandukanye zirimo nk'inzoka n'impiswi, bikaba byabaviramo no kugwingira. 80% by'indwara ziterwa n'udukoko nk'ibicurane, impiswi ndetse n'izindi zandurira mu biganza. Udukoko tuzitera tuva ku biganza by'umuntu umwe tukajya mu by'undi, cyangwa se tukava ku bikoresho n'ibindi bintu abantu bakoraho tukajya ku biganza by'undi, tukinjira mu mubiri tunyuze mu kanwa cyangwa se ahandi, ubwo akabaranduye. Indwara nyinshi abana bato barwara, uburyo bwa mbere bwo kuzirinda no kuzirwanya ni ukubakarabya intoki no kubatoza kwikarabya bakiri bato. Muri make ni ukubagirira isuku. Impamvu abana bakambakamba bakwiye gukarabywa intoki kenshi gashoboka nuko mu kigero cyabo bakunda gushyira intoki mu kanwa.
nzi abantu benshi birinda gukora ku bintu bazi ko biba byakozweho n'abantu benshi, nk'inkingi zitangira abantu ngo batagwa, cyangwa se ibyitwa garde fou, serire z'inzugi zinjira ahantu hahurira abantu benshi, ndetse n'ibindi. Gusa hari ubushakashatsi bwakozwe n'Abongereza buza kugaragaza ko ku biganza byacu haba hariho udukoko twinshi kurusha kuri ibyo bintu byose twirinda gukoraho. Iyi mibare ishobora kugutangaza, ariko ubushakashatsi bwerekanye ko umuntu umwe mu bantu 8 ari we wenyine ukaraba intoki mbere yo kurya, nyamara twese turabizi ko ari ngombwa. Iyi ni imibare y'ikigo cyitwa Aquente, ikigo cy'Abongereza gikora imiti basiga ku ntoki ngo yice udukoko. Aba bashakashatsi berekanye ko ku bintu abantu birinda gukoraho nk'inkingi zikorwaho n'abantu benshi, cyangwa se serire z'inzugi, ziba ziriho udukoko 10 kuri santimetero imwe, mu gihe mu biganza bibiri by'umuntu mukuru haba hariho nibura udukoko miliyoni 10 ku biganza bibiri. Ibiganza byacu bisa naho ari ubwikorezi rusange butwara udukoko tuva ahantu hamwe tujya ahandi. Niba ibiganza by'umuntu mukuru wikarabye intoki akoresheje isabune kandi kenshi gashoboka, hashobora kubaho udukoko miliyoni 10. Noneho tekereza ku biganza by'umwana ukambakamba, uhora akora hasi no ku bintu atazi, yarangiza agashyira intoki ze mu kanwa. Hari abashakashatsi bemeza ko no gukaraba intoki kwacu bishobora kuba bidakorwa neza. Ubwo bivuze ko no gukarabya abana intoki bishobora kuba bidakorwa neza. Dore uko batekereza ko twakabaye dukarabya abana bacu intoki, cyangwa se natwe ubwacu dukaraba intoki. Ubanza gutosa intoki zawe, warangiza ukazisiga isabune, ukazikuba nibura mu gihe kitari munsi y'amasegonda 20, ugakaraba ibice byose by'intoki, hagati yazo, ku biganza, hejuru y'intoki no ku bipfunsi ndetse no mu nzara. Iyo umaze gukaraba, bibaye byiza wakwihanaguza serviette cyangwa se akihanaguzo gakoreshwa rimwe gusa. Ubwo ni kakandi k'urupapuro bahita bajugunya. Niyo wakarabiye ahantu kuri robine, mu gufunga amazi ni byiza gukoresha serviette cyangwa se kakantu nyine bahanaguza intoki, ukagafatisha kuri poanye cyangwa se kariya gafunga kanafungura amazi, wirinda ko microbe zikariho zongera kukujyaho kandi umaze gukaraba. No gufungura urugi rwaho ukarabiye ni byiza gukoresha aka serviette. Ibi ni ukubyikorera, ariko ukanabikorera umwana niba ari ugukarabya intoki. Umwana muto akwiye gukarabywa intoki kenshi, ariko anatozwa kuzajya yikarabya kenshi. Iyi ni imwe mu nzira z'ingenzi zo kwirinda no kurinda umwana udukoko duterwa n'umwanda dushobora no gutuma umwana agwingira. Ubu ni ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuze mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Ni nadusoje ikiganiro riziko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye. Wari uzi ko ikiganiro cya Radio Rwanda